Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze mu gice cyo gusobanura amazina. Mbanje kwisegura ku bakunzi b'igice cyo gusobanura amazina kubwo kumara igihe tudasobanura amazina, ndetse uyu munsi urutonde rukaba rumaze kuba rurerure. Dufite amazina Vital, Protais na Tamari. Ntujye kure, reka uyu munsi duhere kuri Vital. Turebere hamwe ubusobanuro bw'iri zina, icyo risobanuye, turebe ibyamamare byitiranwa nawe n'imico iranga Vital mu rukundo no mu buzima busanzwe. Niba nawe wifuza ko tuzasobanura izina ryawe, uzatwandikira ubutaha tuzarisobanura. Nguhaye ikaze. Vital ni izina rihabwa abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu rurimi rw'ikilatini ku ijambo vito, bisobanura gutanga ubuzima cyangwa ufite aho ahuriye n'ubuzima. Vital ni izina usanga ryitwa abantu bake. Mu bushakashatsi bwigeze gukorerwa muri Amerika bukozwe na US Census, ubushakashatsi bwakorewe ku bantu 150,436, ndetse muri abo bantu 8,294 nibo bonyine basanze bafite izina Vital nk'izina ryabo ryo hagati ariko atari iribanza. Ibi byatumye riba izina rya gatandatu mu mazina yo hagati yahawe abantu benshi kurusha andi. Mu yandi mazina wakwita umwana wawe afite ubusobanuro nk'ubwa Vital ni Amital, Antal, Avital, Bidal, Hilal, Jimal, Natal, Vidal, Vijay na Vito. Aya mazina usanga ari akoreshwa cyane kurusha Vital kandi yose afite ubusobanuro bumwe. Vital usanga ari wa muntu ukunda gukora ibintu mu buryo bwe, ku buryo ari byishimira cyane, ndetse ni umuntu ukunda guhanga udushya. Vital ni wa muntu utajya ucika intege igihe cyose ataragera ku ntego yemeje. Muri make, niba hari ikintu runaka yifuza gukora, ntashobora kuryama atakirangije. Muri we aba yumva ari nk'ikosa rikomeye. Niba ukundana na Vital, dore ibintu ugomba kwitondera. Vital mu rukundo ni wa muntu bisaba gutwara gake, kuko nyine icyo avuze aba ashaka ko aricyo gikorwa. Kabone niyo yaba ari mu mafuti, ibyo ashaka aba yifuza ko aribyo bikorwa, ibindi bikaza nyuma. Vital ni umuntu urakara vuba, bizagusaba kwitwararika ku buryo wirinda ibyamurakaza. Mu byamamare witiranwa nabyo niba witwa Vital harimo Joe Vital. Uyu ni umunyamuziki wavutse tariki 2 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1949. Witiranwa kandi na Marcelo Vital, umucuranzi wa gitari akaba n'umunyamuziki ukomeye wavutse tariki 2 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1969. Reka dukomeze n'izina Protais, turebere hamwe ubusobanuro bw'iri zina, turebe n'imico iranga Protais mu rukundo no mu buzima busanzwe. Protais ni izina rihabwa abana b'abahungu. Iri zina rikomoka mu rurimi rw'Ikigiriki ku izina Protos, bisobanuye ukunda kuza cyangwa kugenda mu b'imbere. Kuko iri zina Protais, iyi pro ubwayo isobanuye imbere mu Kigiriki. Izina Protais nanone rifite aho rihuriye bya hafi na Protasius. Uyu yari Archbishop wa Milan, aho yishwe ahowe Imana. Ubu akaba ari umutagatifu muri Kiliziya Gatolika, aho bizihiza umunsi wa Mutagatifu Protais buri tariki 24 z'ukwezi kwa 11 buri mwaka. Iyo ni wo munsi bazirikanaho urupfu rwa Mutagatifu Protais. Protais usanga ari umuntu ukunda kwishyira akizana, ndetse buri kintu cyose akoze, yaba akazi cyangwa ibindi, usanga bishyiramo imbaraga nyinshi cyane. Protais ni umuntu udatinya guhangana n'ibibazo, ahubwo akunda guhura n'ibintu bimuha amahurizo akomeye, kuko abifata nk'aho ari byo bituma akomera, bikamukomeza kurushaho. Protais ni umuntu urambirwa vuba, bisobanuye ko akenshi ba Protais bashaka ibintu byinshi bakora kugira ngo intekerezo zabo zireke kuguma ahantu hamwe batekereza ku kintu kimwe. Protais usanga ari umuntu uzi kuvugana neza n'abantu, ndetse akamenya gukemura ibibazo byavutse hagati y'abantu. Bitewe n'ibi, Protais bituma wamushinga akazi kagendanye no kuyobora itsinda ry'abantu runaka cyangwa kuyobora abakozi, kuko yifitemo amaraso yo kuyobora no gukemura ibibazo bivuka hagati y'abakozi. Mu rukundo, Protais usanga ari wa muntu wita ku bantu, afata nk'ingenzi cyane kurusha abandi.
Niba uri umukobwa ukaba ukundwa na Protais waratomboye, ndetse ntuzamureke ngo agende, kuko abahungu bitwa ba Protais usanga ari abahungu bazi gukundwa bakaza abakunzi babo bakabitaho mu buryo ubwo ari bwo bwose kandi bakanyurwa. Reka dukomeze n'izina Tamar. Tamar ni izina rihabwa abana b'abakobwa. Iri zina rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo aho risobanura igiti cy'umukindo. Tamar ni izina rikomoka mu Baheburayo ba kera, aho inkomoko ya nyayo y'iri zina rikomoka ku kigirwamanakazi cy'ikirere Tamar, aho iki kigirwamanakazi cyari cyubashywe cyane mu myemerere y'Abanyajolija bari batuye aka gace kera cyane mbere y'uko bahindura ngo babe Abakristo. Mu bihugu bitandukanye nk'Uburusiya usanga izina Tamar rizwi nka Tamara, ndetse no mu tundi duce twegeranye n'Abanyajolija hose Tamar ni izina rizwi nka Tamara. Iri zina Tamar rirazwi cyane mu Burusiya kuko rimwe Uburusiya bwigeze kugira umugabo wakomokaga muri iki gihugu w'Umurusiya wari warashyingiranywe n'umwamikazi Tamar wa Jolija, aho uyu mwamikazi ari umwe mu bagize ubwami bukomeye icyo gihe. Izina Tamar nanone ni izina ryakoreshejwe muri Bibiliya cyane n'Abapuritans hagati y'ikinyejana cya 17 n'icya 18. Iyi miryango y'Abapuritans ni kenshi yagiye ikoresha amazina yagaragaraga nk'amanyabyaha mu rwego rwo kwibutsa ubwangizi no guteshuka kwakozwe n'ikiremwamuntu. Urugero, bakita umuntu Yuda mu rwego rwo kwibutsa uburyo Yuda yagambaniye Yezu cyangwa Yesu. Mu rukundo, Tamar usanga ari umukobwa ufite umutima woroshye. Niba ufite inshuti yitwa Tamar cyangwa ukaba ukundana n'umukobwa cyangwa ufite umugore witwa Tamar, umenye ko yoroshye cyane. Ushobora kumukorera akantu gato kakamubabaza cyane, kuko muri kamere yabo baroroshye cyane. Tamar mu mirimo wamushinga harimo gukora akazi kajyanye n'ubwiza, kuko usanga ari abantu bakunda gusa neza no kugaragara neza, nko kuba yakwita ku bantu mu masalo y'ubwiza. Nanone kandi akazi wamushinga harimo akazi kose kagendanye no kwerekana imideri, kuko nayo ntisigara n'ubwiza. Mu byamamare witiranwa nabyo niba witwa Tamar, witiranwa na Tamar of Georgia. Uyu yabaye umwamikazi wa Georgia wategetse Georgia kuva mu mwaka w'1884 kugeza mu 1213. Uyu yasimbuwe n'umwami George wa kane. Nanone witiranwa na Tamar Braxton. Uyu azwi cyane mu muziki wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nizere ko niba witwa Tamar, Protais cyangwa Vital ubashije gusobanukirwa n'izina umubyeyi wawe yakwise.